Music. Ndavuga rya joro, ndavuga rya joro ryatandukanyije umwana n'ababyeyi, umugabo n'umugore. Byari amategeko, bihinduka divorce, buri wese aca ukubwo. Urukundo rw'ababyeyi kuva ubwo. Data nakundaga agenda atarebye n'inyuma, byari urukundo bihinduka urwango. Muranibaza mu mutima: "Nyagasani, wamuha iki?" Amarira menshi mu maso ya mawe. Muhumure bana banjye, nzazunguza umutwe murye, ntacyo muzamburana, kandi kuko icyo nakuburanye mawe nuko ntacyo wari ufite. Ukoze igikubita amahama akaba yagiye, nanjye karite nzimaze akarenge, akatsi karatoye umuhate, aho unyuze hose ari dore dore dore. Ubwo wabayishije nkaba ndahageze, bangirira mu kiganza, nganzwa n'agahinda, ishavu ku mutima, mbonye uko abandi bambaye. Akato nahawe ni kenshi n'abana b'abakire banjyanira inzara ngo dore umwera mu maso nk'uw'akayiko gakaranga ubunyobwa. Ubwo namenya ko ari njye bari kuvuga, nkiherera ku ruhande, nkakurayo akayuzi k'isabune, ngaciraho nkizimanganya mu maso ngo ndebe ko nanjye nasa n'abandi. Ntibishyuye cyane, nigira hejuru, ibibazo bitangira kwiyongera, ntangira kwiruka mu miryango yo kwa data.